We hasi muginga mbavu hasi mwese hasi afande mubanguke hasi mwebwe mbafatana urumuri turakorana. Ufite irihe ranka? Ufite irihe ranka? Wowe ni wowe mbaza. Ni ngumusha imyaka 2. Urimo shakurura we. Man. Man, ko ndi kureba ninda muri kumwe. Uri kubona se mwa uwo mwicaranyeze. Ndabona hari umuntu muri kumwe mwa. Akira sha ndi guha kuwo. Ni wowe mwana. Man, kurura gakeya. Man, ko gashira. Mushiki wawe ntago mwicaranye mu. Ahubwo ndi kubona man vi wawe muri kumwe. Karuka nkabikuraza kubona ibintu kari dukorere mu kanya. Mu kanya uraza kubona indege iri kugendesha amaguru mwana. Ndamarire. Ubwato buraba buri kugendera ku butaka. Man ndamaririza mwana. Baba we. Man kwagiye hariya ni muri Singapore. Ndebera ramatari ibyo bya Singapore umbwira ibintu bizima uri kubona twicaye hano amasaha 2. Baba we man ndi kukureba mu 7. Ndi kukureba mu 7. Ndi kukubona mu 8. Mana ya madivu ba wicayeho wayaguriye he man? Shangura izo kabira ahubwo we mbwira ukuntu gahunda zimeze mwana waje kunyicaza hano turi gufata kuri aka kantu ko ku mutima w'ingona mwa. Uri kubona akazi karabuze ubu koko tubigire tuzaja twirirwa mwibi gusa. Nyine wemye igitekerezo ndabizi ko ari wowe mapanzi wanjye ubwo gira ngo mwizi karitsiye twabura ahantu tujya gutubura. Hari nge ntubura ahantu hari fresh hameze neza mwana. Ndetse urabona nje ko ntuburaga ahantu hiyoroheje. Rero mu baturanyi bose duturanye kweri. Tekereza mwana tancura ndi kubona umuhanda wagiye hejuru mwa. Shaka kantu karakubiye ni number 1. Ahubwo noneho reka nkubwire. Uziko ndi kubona muhabura yagiye muri Karisimbi mwana. Mbwira nyine iyo gahunda yo gutubura wa muhungu. Nyine mwikaritsiye nyine. Sha undi no kureba kure ndi kureba n'ahazaza kabisa. Urabizi kugira bicamo neza tugiye kwihindura abakomanda. Urabyumva uteze mwana? Ukumva ko kukasa. Umva sha. None turagenda twigiza abasirikare ba polisi genero. None turabyumva. Imyenda se turayikura kugenda twigiza abapolisi. Twavuga ko turi twambaye impuzanye. Maneko. Turi maneko. Ahubwo ubu narangije kuba maneko sha ubu nge ndi maneko aka kanya. Maneko komeye cyane. Bigara aho ngaho nge ubu narangije kuba maneko ubu byarangiye ubu nabaye maneko ubu wafata gitari nabaye maneko ubu yindi. Ngenda maneko w'ibindi bihugu mwana. Noneho twe nanje ndi maneko. Nawe urashaka ikindi gihugu bera maneko. Ubwo twagiye ndi maneko wa ntuza wa Amerika. Niki mwana? Kusha. Ukaje hehe? Uza ahantu mvuye ubu ngubu. Imisozi ya hariya hakurya. Ya gerenade twabuze. We mugira gerenade. Misire. Cyabindi umuntu w'umunyagihugu ugira gerenade. Ibi biraza gusubirwamo. Nta bindi ufite. Ibyangombwa ngira. Zana turebe. Muzi gusoma. Inda dusomeresha ibi byangombwa bibaruye ku gihe gihugu. Ahubwo nkamwe mu bikeneye. Bagifitemo n'inzembe mwana. Uyu ni umwicanyi akataguraga abantu. Natwe turakwica. Yewe mana akata abantu. Nanjye yararuhaze. Se kuva mwahaciye gake. Ntabwo mubonye egejeje yanagiye kunkata. Mukuru yarankase. Kubanza umugore ko turi no za maneko. Uko turi maneko ubeka ibikize. Abantu nkamwe. Ngende maneko bo mu bindi bihugu bya za. Yarankubise misire mwana. Nuko ise muragira ngo muntware ibyanjye ngo muri ba maneko. Oya. Oya. Nta bindi afite. Nta bindi. Iki ni icicanye. Oya. Ntabwo ari icicanye. Mubwira hano abantu bose twagiye tuneka ariko abanza byumva mwana kanyama. Zikari nje wanetse nuza. Boko Haram. Barayifata bamenya ahantu igwanira mu myobo. None wewe ugwanira ahantu ku musozi niwe twanira. Warunyishe cyangwa nimwe bisambo bambwiye. Warunyishe nimwe bisambo bambwiye. Zikwera yarankase. Maneko ko mberetse ibyangombwa nimunyereke ibyanyu. Yarankase. Warunkase n'urwembisha. Warunyishe. Kopara muzinga. Kirazitse. Menya yari marine nkatwe mwa. Habe nta kuko ngaka. Nanje twaratwaye twanaraye ndaza ndagacisha bikame ikibiriti. Mani ndebera runo. Ajura b'umusirikare mwa. Ntabwo ari umukobwa n'umuhungu. N'umuhungu araboneye iwanyu. Abamenyi iwacu nawe tumuneke turebe ko twari ikintu twamukuraho. Ubwo rero muvuye kungambanira. Ufite ibyangombwa. Nyumvira jama mani. Kopura umuzima. Kopura. Genero. Kaporari yebaba we. Ibyo se bimfashe. Ahubwo se mwebwe ibyangombwa byanyu. We. Ndebe ukuntu ari gusunika kopora umuzima fande. We. Kopora umuzima yambara iminoze amasupanete muri sente. Ibyangombwa turabifite. Ni Kagame wayisinyeho maneko oji utari na pirate we utazana suzugura njinji oya njinji. Urabona umwanya wanjye mba nataye magaramye namwe ubundi mwangaruye hano gukora iki? Ukamufata umwenda perezida yamwiyambikiye wewe ukawukura. Perezida umwe w'abanyonzi sha. Perezida ukuriye ingabo mu gihugu. Ndumva mutangiye no kwivamo. We. None se we urafata ugasuzugura uza amakosi tuba twarakoze mumene inzira mugenge. Oya nawe njini udukiga genero usi wavuga urafata amaniko gutyo. Kuri umuzima mwana. Ubonye ukuntu andwigirije mu muhogo. Ariko mwana uramenze ari maneko no kuturusha mwana. Reba ingendo ye. Ko tuzagonganira ahandi sha. Ndariguhaye. Sha mu muhanda byanze. Twinjiremo indani. Twinjiremo indani. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Nyibutsa. Mu muhanda byageze gute? Byanze. Tugiye gushaka uburyo tujya no mu muganga. Ahubwo turajyamo gute? Ngo nafunze. Umunsi umutwe wa Ariko shane nibagiye ko turi abasirikare. Abasirikare sha. Nta gikoreza uri kumva ro. Ko turi abasirikare. Ibimogi hano twahumvishije ibimogi, ibiyobyabwenge n'ibindi n'abana guhohotera abana muri bande agasuzuguro we ibimogi mbyumva mu nkuru ibiyobyabwenge muri bande ibiyobyabwenge mu ahantu bacururiza amatabi ibintu by'ibiyobyabwenge ibintu byinshi abantu byaragumaze ibiyobyabwenge. Oya nta mpamvu turamufunga. Muri bande we please. Muri bande turabanenze ahantu bige ibiyobyabwenge ahantu bateka za kanyanga hamwumvisha indege z'ahantu turi twagiye tuhanira za muritagure none twumvishije hano ko hari ibimogi. Please. Barabizi neza ko turi maneko. Munekera he? Mukora mu ihe batayo? Kapurari. Kapurari sha. Umuyobozi wanyu ni umuyobozi. Amwita Fideli Elizaba Imbuto. Mukora kuri batayo? Turakorana. Ufite irihe ranka? Ndamukuriye. Ufite irihe ranka wowe ni wowe mbaza. Ni ngumurusha imyaka ibiri. Murusha imyaka ibiri? Wagutoje igipolisi ninde? Rega bura ntabwo. Abantu bakorana nabo baramuhamagaye. Bivuga sergeant. Ndababaza. Bya telefone yanjye ntabwo bibareba. Baba mwari umogi. Ndara tuzi mwa uza ahantu tuba twarishoreje twebwe. Uza tuba twaratarutse jasi. Murimo neza. Kambabaze munsubize ibyangombwa byanyu, amakarita yanyu abemera ko muri babaneko. Sage hagarara hano. Yes, afande. Hagarara hano. Wese urabyira kopra civilian ngo ni yes afande. Urita civilian ngo ninje. Ninjize ni civilian. We civilian. Munyereke amakarita yanyu. Telefone yanjye sinyibaha. No. Munyereke. Mana we. Ugire vuba. Ngiye mbereke icyo ndi cyo. Iya icuri cyo nta tugishaka wewe ushinzwe abamwari umogi. Muze mbinjize mu nzu, muze murebe urwo rumogi nabo banacuruza. Siko bimeze? Twinjire mu nzu munsake. Mwanze kunyereka ibyangombwa byanyu. Ibyangombwa mwanze kunyereka ibyangombwa byanyu. Yewe twinjire gute civilian. Twinjire mu nzu mbereke ibyangombwa byanyu. Okay. Mwereke ibyangombwa. Ntabwo tugira ibyangombwa. Wabishyize hemwa. Wabishyize hehe. Tujye duhabura abantu ko turabereka n'amakarita y'ishuri sha. Umwe watoraguye bya byangombwa watoraguye. Cyane tuwazoze tunabimwereke sha. Mwambwiye ko muri abasirikare sha, kanze mbere. Hano hasi mwese. Muzane ibyangombwa byawe. Gira vuba. Mushyire hasi ibyangombwa hano. Uzi za misire twasimbutse. Muzane ibyangombwa. Tukongera tukabicira. Ngaho kubita. Ndabakubita. Muri kunyumva neza. Ngaho kubita. Nkeneye ibyangombwa byanyu. Ariko ubundi sha muri abaye. Kubita. Muraba. Twaje tumira ibisasu tukongera tukabicira. Kubita. Uye kubita. Kubita. Ndashaka. Izi mbunda mashini twarazihekenye. Ndabakubita. Ndabakubita. Twazikozaga intoki tukazisubiza aho zivuye. Ndashaka ibyangombwa byanyu byemeza ko muri abanetsi. Umunsi badukubitaga inkoni 45 mu myitozo. Kanzwe aka. Ariko ubundi muzi icyo ndicyo. Ako kampungura nka kavumbi. Muzi icyo ndicyo. Muranze. Icyo ndicyo cyushinzwe. Uzi icyo turi icyo. Ubundi si muri abajura. Si muri abajura. Si muri abajura. Maneko nzima ngo turi abajura. Abajura, abajura. Oya. Webwe maneko. Cyangwa mwambonye ko ndi umudamu. Twagiye tuneka hose. Mbakubite cyangwa. Ariko tuyigisha ngo tutarenga ibimori. Musohoke. Mugende. Ariko wahamagaye fande mukuru akabiro wiyizira hano. Arahuze. Mbereke ko mbarusha iranka mwe. Muzi icyo ndicyo. Ntabwo tuzi icyo uri. Reka nze mbahamagarize nyine. Itonde, itonde. Itonde. Nabasabye ibyangombwa byanyu mwanze kubimpa. Aro nyakubahwa. Hano mbonye abantu mu rugo iwanjye ubufasha. Muri madamu yari guteka ribagira. Baje bansaba ibyangombwa ngo curuza abana, ngo curuza buri kimwe cyose. Mu nk'ubufasha. Madamu yakiritse. Mu nk'ubufasha hano ndi kubona bafite ibintu by'ibibiriti bagendana bambaye ukuntu. Umva mubanguke bafatanye n'umugi kandi n'abasore babiri bashobora kuza no kundusha imbaraga ugasanga bibaye ibindi bararanyije. Ndabona uko biri kose ari n'ibijura. Mubanguke. Fande wangu ugiraga imbunda. Umugi rwa rundi rwa nyarwo. Rwa nyarwo. Oya si ibi ni ibiki. Ihumurize wumve. Ibi ni ibiki. Ibi ni ibiki. Ndabafashe hasi aho. Hasi mwembi. We hasi muginga mbamu. Hasi mwese. Hasi. Afande mubanguke. Hasi. Mwebwe mbafatana urumogi. Muri kubona imihanda mibiri. Mubanguke rwose. Maneko mwicaje hasi. Maneka ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ko ari mwe mwangiza igihugu cyacu. Ibi ni ibiki? Ni ibiki? Ibi ni ibiki? Mufatanye amaguru we. Mufatanye amaguru mwese. Ibi ni ibiki? Hagira uwibeshya ave hasi arenge na oya kanyamara nakubwiye ngo uzarinkorera mwa avande turi maneko. Izo ndege izo muri maneko muranyereka ibyo muneka ibyo ari byo. Sinabibonye se ibi. Niko wari uri kumva mu mufuka wawe ngo kari guhumura hano iwanjye. Igihugu cyaranyizeye. Igihugu cyaranyizeye kimakazi. Urabona ntambaye imyenda y'akazi rero. Wabibonye? Ubu musanze ndi kwitunganya ngiye mu kazi. Asone. Umupolisi yivona. Icara, icara ntabyo icara. Abanyarumogi ntabwo nkeneye ko mumbanira. Icara. Imyaka 25 ibi. Byuze nibi. Urumogi. Yaba yaragapfuka igikoma.